Soje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari abantu bari babajije uburyo umuntu ashobora gukora bariya amavuta y'umudarasini akoreshwa mu buryo butandukanye, hari kuyasiga ku nzu, bano bantu baterwa n'imyuka mibi cyangwa se uburyo ubwo ari bwo bwose wayakoresha, hari ukuyisiga, hari ukuyashyira aho umuntu atuye kwa kundi umuntu ayahatera, hari abakunda gukoresha amavuta runaka ariko akomoka ku bimera, ndetse byaba akarusho ku bantu bemera Imana, akaba ari namwe wenda mu mavuta cyangwa se mu mibavu yakoreshwaga n'abakurambere bacu, ni ukuvuga ngo ku bantu bemera Imana hari imibavu yakoreshwaga, uwabasha kuyibona ari ya nyayo atari iyo bapirasi. Iyo mibavu irafasha kuri aba bantu bakunze kwibasirwa n'imyuka mibi, iyo mibavu wayibona yagiye ayikoresha ariko atari indi y'ubundi bwoko, kuko nanone iyo hajemo gukoresha umubavu none ugakoresha uwakozwe uwiganwa kuri iriya y'umwimerere, nabwo biba ikindi kibazo. Byiza gukoresha uw'umwimerere. Niyo mpamvu njya mbabwira ni umudarasini wa nyawo umuntu yakizera, ntibyaba byiza gukoresha utuvuvu kuko nitwo umuntu aba abona ari umwimerere. N'ubundi ku bihugu bimwe na bimwe hashobora kugera nk'utuvuvu tuturiya nabyita nk'ibishishwa, kubera ko ibivuvu by'umwimerere ni cya kindi ushobora gufata kimwe ukakirapa ugakuramo ifu nyinshi, ariko turiya tw'inyuma aritwo tuboneka mu masoko uretse ko tunanakomera, uraturapa ukabona biri kwanga bigasaba kudusekura, nyine tuba dufite ireme ritoya, tuba dufite umubiri mutoya n'udushishwa. Hanyuma ibivuvu byo ku batuye aho biri ura niwo mudarasini wuzuye. N'ubundi aho kugira ngo umuntu agure ifu biruta ko yagura utuvuvu, kuko nibura nitwo tuba tugerageza kuba tudapirasi. Impamvu y'ifu ni uko bayivanga. Aya mavuta rero uburyo bayakora ku basoma Bibiliya muze kujya mu kuva igice cya 30 22 nimushaka abariho muhera mukomeze uko bayakora. Rero ahangaha cyane ko iriya mibavu ivugwa muri Bibiliya nta nubwo twayibona, ariko hari ibyakifashishwa mu byo dufite. Ufata wenda nk'icupa warangiza ukarishyiramo nk'ibiyiko 4 by'amavuta ya Elayo, hanyuma ugafata utuvuvu tw'umudarasini ukaza kudushyira muri aya mavuta. Ushobora gufata nka 2 cyangwa 3 bitewe n'uko tungana, ariko ku batuye ahaboneka utungutu nshyira ku mafoto ya videwo dushingiye no kuri akangaka muri kubona hano, mwashyiramo 2 twonyine turahagije. Ubundi bisaba icupa ripfundikirwa, noneho ugapfundikira rya cupa warangije gushyiramo amavuta ya Elayo ni olive oil, hanyuma washyizemo na twa tuvuvu tw'umudarasini ugapfundikira ukabitereka ahantu bikahamara ibyumweru 4, ubwo ni ukwezi. Aya mavuta iyo ibyumweru 4 bishize ufata, kubera ko twa tuvuvu tuba twararetsemo amavuta, ni ukuvuga ngo umuhumuro watwo waragiye mu mavuta, ni ukuvuga nubwo tuba twarinjiyemo amavuta umwimerere watwo uba waravuyemo waragiye muri ya mavuta. Ukareba wenda nk'akantu kakenda cyangwa se kakantu wadukuzamo kadufata ukadukuramo, birumvikana iyo uri kukazamura ukarekera hejuru kuri rya cupa ukareka amavuta ari muri wa mudarasini muri twa tuvuvu agakamu kajya mu icupa,
ukagenda ushobora kugenda ukadutwika ntacyo bitwaye. Hanyuma ya mavuta agatangira gukoreshwa. Aya mavuta ashobora gukoreshwa ku gikundiro, aya mavuta ashobora gukoreshwa wenda nko kuri ba bantu bakunze gufatwa n'indwara ariko zivuye ku myuka mibi bakaba bayabasiga. Ariko aya mavuta bibaye byiza habonekamo bazilike, hakabonekamo n'indi mibavu itandukanye, gusa kutabasha kuyibona ashobora gukoresha aya ngaya. Ni amavuta meza cyane ku gikundiro. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezeho, kora subscribe, like na comment, sharinge no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.